Haleluya. Yesu ashimwe. Imana irambwira ngo uyu munsi Imana itanze ikintu cyitwa imbaraga ku bagabo, kubera yuko shitani yohereje ingabo nyinshi zitwara abagabo. Uyu munsi wa none ushobora kujya mu kazi ariko ntutahe, ariko n'amaboko ya Yesu akuriho uzataha, uzarya ibirayi, uzarama, uzaba mu kazi. Ntabwo Yesu atubonye ko akurwanya, uzakira iyi ndwara kuko Yesu ari umukiza, ari umushobozi, ari umusobanuzi wa byose. Imana igusobanure ku musozi utuyeho. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ndabashuhuje umwuka wera abahobere. Amen. Haleluya. Abo byemeye haleluya. Abantu byemeye haleluya. Abo byemeye haleluya. Hano mu gikari haleluya. Korari turebe imbere haleluya. Abo byemeye haleluya. Abantu bumva ko byemeye haleluya. Hey! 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 Ya haleluya! Ya haleluya! Tazobelewa. Imana irakora akantu. Imana iraturutse ikintu. Hayingwe Imana iraturutse ikintu. Hayingwe Imana iraturutse ikintu. Basenga Imana iraturutse ikintu. Hayingwe Imana iraturutse ikintu. Aha ni Imana iraturutse ikintu. Ubashumba Imana iraturutse ikintu. Imana iraturutse ikintu. Imana iraturutse ikintu. Aha ni Imana iraturutse ikintu. Kubizera Imana iraturutse ikintu. Imana iraturutse ikintu. Amashi Imana iraturutse ikintu. Haleluya Imana iraturutse ikintu. Ayiwembe Imana iraturutse ikintu. Haleluya Imana iraturutse ikintu. Uburwayi Imana iraturutse ikintu. Imana iraturutse ikintu. Chindemere Mana nyitahane. Ayi chindemere Mana nyitahane. Haleluya chindemere Mana nyitahane. Nini waya chindemere Mana nyitahane. Ayi chindemere Mana nyitahane. Ayi we chindemere Mana nyitahane. Ayi chindemere Mana nyitahane. Chindemere Mana nyitahane. Chindemere Mana nyitahane. Chindemere Mana nyitahane. Amashi chindemere Mana nyitahane. Chindemere Mana nyitahane. Mana amavuta. Mana amavuta. Mana amavuta. Tuvuge ngo amavuta. Mana amavuta. Tuvuge ngo amavuta. Ndumva amavuta. Ndumva amavuta. Tuvuge ngo amavuta. Munyishirize. Mugangwa amavuta. Mugangwa amavuta. Mureke gufinina. Tuvuge ngo amavuta. Amashi yanyu we. Tuvuge ngo amavuta. Nini wayawe. Mando ya Benevowe mugangwa ya mavuta muvuge ngo amavuta oroza ibiganza mugangwa ya mavuta ahindura ibintu ashize umunkanyari avuka ya mavuta
asobanura umuntu ndavuga amavuta asobanura umuntu ajyana hejuru ajyana mu ndege atanga etaje ndayihamagaye ndayibenegowe ndayizinini waya amavuta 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 Sema haleluya. Amen. Zopala zini kuta. Zopini fadra. Mene shanga panina. Hendikos. Lolo shikala bambaza. Taya zotita. Haleluya. Ano taya binifo. Shala wini manda. Aliko haleluya. Amen. Ngaje gusenga Imana ibintu. Yego. Shaka Imana muyibona. Yego. Ziga temra ishaka. Yego. Ajya mra ishaka. Yego. Ajya mra ishaka. Yego. Ajya mra ishaka. Yego. Vuga ngo biremera. Uyu ni umunsi. Haleluya. Amen. Zanyitangaza ngo umunsi wa none. Yego. Nugukanda ikibyimba cyananiranye. Yego. Icyo dogiteri batakozeho Yesu ahubwo ngo agishobore. Haleluya. Amen. Iby'amafaranga atabashije umwuka yarisobanura. Yego. Haleluya. Amen. Uyu ni umunsi wo gutandukana n'umwanzi ku buzima bwawe. Amen. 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 Haleluya. Yesu ashimwe. Amazina nitwa Nkurunziza Pascal. Nzwe ku izina rya Dawidi kuri Zaburi nshya. Yesu ashimwe. Amen. Niho nkorera kuri Zaburi nshya. Niyo mazina banziho nitwa Dawidi Furayimana Dogiteri Mose Daniel Flash Ubuteka Amariho. Mwayumvishe? Imana iguhaye iraguhata. Mama uyu munsi Imana ikumpatira igitangaza. Nize gusobanuka abagusuzuguraga. Imana ikwiteho, Imana iguhekeya, Imana ni isirimu. Nawe munsi y'izina rya Yesu ndabirukana aho ubutindi, ndabirukana aho umwako, ndabirukana ibyabagezaga, ndirukana indwara tarazobe kuko ari Imana. Ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu. Bingibi birahagije Mana, bingibi birahagije. Nubwo nakwicara byonyine dayimoni yazezengeye, dayimoni yazezengeye. Haleluya. Dayimoni yagize ate yazezengeye. Uyu munsi turabona Imana. Umuntu umwe yavuze ngo hari byitwa ngo bipatosi. Numva arankorogoshoye Imana. Haleluya. Amen. Imana ibaye ibipatosi bitangana n'amafaranga, bitangana n'amazu yo mu mujyi wa Kigali. Umva akantu keza nkundira ibipatosi. Yesu ashimwe. Meya w'akarere cyangwa gitifu yagiye muri Amerika. Haleluya. Amen. Cyangwa minisitiri w'intebe yagiye muri Amerika. Ntabwo uri indege yitwa minisitiri. Haleluya. Munyumve neza. Yagezeyo nyine izina risigina. Haleluya. Arisiga he? Ina. Ariko twe tugiye muri Amerika n'ahandi dusanga kuyo indege ngo dutegereje umugozi w'Imana witwa Dawidi uvuye mu Rwanda. Nasanga abantu baje kumfata. Haleluya. Amen. Sema haleluya. Icyubahiro cy'Imana rirahiriye ngo nta muzagite izajye. Ndibutse Mana, ndibutse, nibutse aho wankuye Mana, ndahibutse, ndabyibutse ndiciro ry'imigani, ndabyibutse ntagire epfo na ruguru, ndabyibutse mbwirirwa nkanaburara, ndabyibutse, ndibutse Mana, ndibutse, nibutse aho wankuye Mana, ndahibutse, ndabyibutse ndiciro ry'imigani, ndabyibutse ntagire epfo na ruguru,
ndabyibutse ndaringange Imana ndabyibutse iyo nibutse aho wahuye Mana ndavuga ngo wowe Mana urashoboye iyo nibutse ko wangaburiye nshonje ndavuga ngo wowe Mana urashoboye iyo nibutse ko wanyambitse nanjye ndavuga ngo wowe Mana urashoboye iyo nibutse ko nakirara ingangi ndavuga ngo wowe Mana urashoboye yaba byashobokaga Mana mba ngutumiye maze ukaza iwanjye nkakwakira ngakubagira imfizi byibushe maze ngashaka abahanga bazi guteka ibya Nyarwanda maze imfizi bakahirunga maze bagateka amasomati maze bagateka n'ifiriti maze imfizi bakahirunga maze bagategura no kwa Nyirangarama nibagiwe na ka kabanga kaho nakubwira ngo bon appétit ni karibu mu rugo rw'umwana wawe umugore washatse yakubabaza wabyaye yakubabaza umugabo wawe yakubabaza umuturanyi wawe yakubabaza umushumba wawe yakubabaza umwingizi w'amasengesho yakubabaza ariko Imana ikwibagije umubabaro urabibagirwa ukawibagirwa ugashaka ibyakubabaje byose ukabibura ariko Imana ikwibagije umubabaro urabibagirwa ukawibagirwa ugashaka ibyakubabaje byose ukabibura Amen, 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 amen. Haleluya. Amen. Hano ni mu rugo kuko nge nazanywe n'Imana nta muntu wandangiye hano mushumba wanyu mbese Imana yamukundishije abantu atazi kandi Imana ibuhaye abantu baguhaye n'iki n'ibintu Imana yamuhaye ubuntu imaze kumuhereza ubuntu imuhereza abantu nabo bamuhereza iki ibintu uyu munsi wo kuba ku mushumba wawe uyu munsi akakurema umuzima butarimo ingesi butarimo igihombo butarimo ikiruzingo harimo ushake ucuruze byemere uyu munsi ni umunsi wo kubiba haleluya umugisha barawubiba umugisha barawukorera ntabwo umugisha ngo Yesu aguhe umugisha ni ukuwukorera abivuye ko umugisha haleluya abantu bize ko umugisha ku mushumba haleluya abantu bize gusigiza amavuta y'umushumba haleluya abantu bashaka kumva ko uyu munsi barakita Satani bakakira Yesu w'umukiza abantu bari buzi kumva yuko uyu munsi urize guhinduka mu izina rya Yesu umushumba araza gukora akantu mu kanya haleluya reka mbanze mutegurire neza aze guhagarara nta muzimu nta mudayimoni ubundi muze kure ko Yesu akora iki akora ibitangaza bose ko ngo nusomere ijambo ry'Imana dusangira umugisha nuko risoma ubundi nkasenga nzagaruka nduwa hano mukomere Imana amashyi haleluya haleluya amen haleluya sema haleluya amina komana haleluya yego haleluya amen hari ijambo tugiye gusoma rivango isi haleluya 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 Yesu ashimwe dusomere haleluya dusome mu izina rya Yesu Zaburi ya 24 mutwe w'amajambo aravuze ngo Zaburi ya Dawidi ijambo riravuze ngo isi nibyuzuye n'iby'Uwiteka isi n'abayibamo isi nibyuzuye n'iby'Uwiteka isi n'abayibamo kuko ari we wanshize kuko ari we washyize ku nyanja yayishimangiye ku mazi menshi ninde uzazamuka ku musozi w'Uwiteka ninde uzahagarara hera he ninde uzahagarara hera he
n'ufite amaboko atanduye, n'umuntu ufite amaboko agize ate atanduye. abantu bafite amaboko yanduye umunsi wa none murakurirwaho inyatsi. abantu bazingazingiye utuntu uyu munsi nuzavuga ngo Uwiteka kugereho, amaboko yawe azinguke, uzahagarara hera h'Imana, uzahamya ibyo Imana yagukoreye. reka nkubwire, wari ufite ubuhamya ariko butagira igihamya, Imana ikumpera igihamya. wa mukobwa we, aho waturutse simpazi, wa mugabo we, waba uri mu kazi, waba ubyutabyaye, waba uri ingumba, ariko Imana ikuremera igihamya mu izina rya nde? Rya Yesu. n'ufite amaboko atanduye, n'umutima uboneye, utigeze kwekeza umutima we ku bitagira umumaro, ku bitagira umumaro, utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro, ntarahire ibinyoma, uwo niwe uzahabwa umugisha w'Uwiteka no gukiranuka abihawe n'Imana n'agakiza ke. abayishaka nibe uwe, abashaka ku maso hawe Mana ya Yakobo, abashaka mu maso yawe Mana ya Yakobo. mwa marembo mwe nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe ku buzima bwacu, nimwimuke cyangwa mweguke. haleluya. uyu munsi hagira ibintu byimuka mu izina rya Yesu. akagezi kari karakamye, Imana ipfukura, kandi ndashaka tuza kwimuka muri aya masengesho. wimuke ubukene, wimuke uruvugo, wimuke ubusambanyi, wimuke ubusinzi. Imana y'amahoro ikwimure mu izina rya Yesu, ujyaho umwami agukeneye. kugira ngo umwami n'icyubahiro abyukuruke. uwo mwami w'icyubahiro ninde? n'Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. n'Uwiteka ufite ikiremwe, imbaraga n'amaboko. ngo n'Uwiteka ufite imbaraga n'iki? n'amaboko. Imana ikumpera ukuboko kwayo. Imana iguha inshuti yawe wa mugabo we. iyi minsi isi imburabuturo, ariko nari nkubwiye ngo isunga amaboko y'umukiza. muri byaro ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, ngo kandi ubwo mvugira nta mwanzi wagira ute wamukwirukana. mama, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. n'Uwiteka ufite amaboko yo kurwana. uyu munsi Imana ikurwanirire. bwira mugenzi wawe ngo Imana ije kukurwanirira. si ubwo mwabibwiranye, hano ntabwo ari ku cyumweru mu masengesho, ntabura ngo reka kwititiza. hoya, uyu munsi ni kuwa gatanu. mwa marembo mwe nimwunamuke, mwa marembo mwe, mwa marembo y'Uwiteka mwe, nimweguke, niko Uwiteka avuze. kugira ngo Uwiteka w'icyubahiro abyukuruke. uwo mwami w'icyubahiro ninde? Uwiteka Nyiringabo. Uwiteka Imana Nyiringabo, uwo mwami w'icyubahiro. Amen. mwakira ijambo ry'Imana. tubishimiye Imana. haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. haleluya, haleluya. uyu munsi wa none ni umunsi wo kwimuka ahantu wari utuye. ni umunsi wo kwimuka ibyari bikugenzeho. ni umunsi wo guteka umwanzi. ni umunsi wo ngo uyu munsi wa none uhabwa amavuta aratandukanye. uyu munsi Imana itanga amavuta yo mu ihembe kandi afite igikundiro. oya, amavuta yo mu rwabya ntago yagukorera, ariko amavuta yawe yo mu ihembe azagukorera. haleluya. bwira mugenzi ngo amavuta atemeranwa ntabyo ari igitangaza. amavuta atemeranwa ntabyo ari igitangaza. ariko haleluya, amen. amavuta atemeranwa ntabyo ari igitangaza. yewe nimba utemera umushumba uhagaze imbere niwe muvuga ko guciye imbere, ni nko kuhagira ingurube. usabwa kwemera amavuta kuko si wamamagaye, kandi nuyemera aragukorera. haleluya. uyu munsi wa none abantu bari guha shitani viyuzi. umuntu yasengera mu myahumuka ngo ni imbaraga z'ikuzimu, ngo ni imbaraga z'abadayimoni, ngo yaracishije amahembe. ese undi amahembe nimba aza akabakorera ubundi muri iyi minsi ya none. haleluya. umuntu wese ajya aho byemera.
nimba uzabikemera utanga viyuzi z'iki? Uzareke kuza abakira bazakira, n'ubundi kwa muganga ntabwo hajya abantu bose. Imana ishaka guca agasuzuguro buri munsi mu abiyozi. Shitani yaravuze ngo nubwo ngiye mbasigiye umwuka wera ari wo mufasha, aravuga ngo kandi uwo mwuka wera azakora byinshi nigeze nkora. Nimba uyu munsi mushumba ari guhagurutsa ikirema ariko ntibibe ko ari muri zashiga manwa yamusigiye, ni iyihe mpamvu ahubwo ni imbaraga z'abadayimoni? Haleluya, gipfa kuba cyaha. Haleluya. Imana igomba guca agasuzuguro, ni ukuri. Haleluya. Nagiye kubona mbona Imana, mbona abantu bose hano harimo ibyiciro bitandukanye. Imana irambwira ngo abantu bose baje uyu munsi barahabwa irindi zina rishya. Hari izina wazanye, Imana yatanga irindi zina rishya nk'izina ryande rya Yesu. Kandi amazina aratandukanye. Hari izina navanye Gisenyi ariko ntabwo aryo nita mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi nitwa Dawidi muhanuzi w'Imana. Haleluya, haleluya. Ariko uyu munsi Imana yaguha izina mu izina ryande rya Yesu. Hana yamuhaye izina Samweli araboneka, Penina aramwara afata ubusa, uyu munsi itanda afate ku mwaka mu izina rya Yesu. Haleluya. Harantu bagiye gutahana izina kano kanya, go gutahana izina. Urabyiteguye? Yesu uvuye hano wakize sinzinara, si igihamya indwara yawe ukiriye hano. Haleluya. Ngiye kubona mbona abantu benshi, habonetse iminja myinshi. Imana irambwira ngo itanze umwuka wera, kandi ikindi kujije abantu bayo bari baragwingiye. Iyi si ntabwo mwayishobora mwabagabo mwe, iyi si ntabwo mwayishobora mwabakobwa n'ababyeyi mudafite umwuka wera. Shitani afite imbaraga. Nimwegere Kristo, nimwegere urufatiro, nimuze kuri Yesu. Yesu niwe buruhukiro, Yesu niwe munyembaraga, Yesu niwe wita ku mfubyi, Yesu niwe wita ku bapfakazi. Yesu wenyine niwe uhindura ibyanze guhinduka. Haleluya, amen. Muri mwebwe se ninde ukimeze nk'uko yaje? Reba ukuntu mfite indingana gutya. Ubuse nabikuye Gisenyi. Oya. Haleluya, amen. Uzabwana ngo ndashonje. Muri iyi minsi nubwo ndi kwimuka, ariko nubwo nakwimuka nkumuka nkabura amafaranga n'imodoka n'amazu, ariko mfite Yesu ubikorera muri nje. Haleluya, Yesu ashimwe. Imana irambwira ngo uyu munsi Imana itanze ikintu cyitwa imbaraga ku bagabo, kubera yuko Shitani yohereje ingabo nyinshi zitwara abagabo. Uyu munsi wa none ushobora kujya mu kazi ariko ntutahe, ariko n'amaboko ya Yesu akuriho uzataha, uzarya ibirayi, uzarama, uzaba mu kazi. Ntabwo Yesu atubona ko akurwanya, uzakira iyi ndwara kuko Yesu ari umukiza, ari umushobozi, ari umusobanuzi wa byose. Imana igusobanure ku musozi utuyeho.